abantu benshi barababaye bamaze kumva ngo Miss Rwanda ngo yahagaritswe. Ariko inkuru dufite nuko atari Miss Rwanda yahagaritswe. Miss Rwanda ntabwo ariyo yahagaritswe, ahubwo hahagaritswe Rwanda Inspiration Backup, niyo yambuwe inshingano zo gutegura Miss Rwanda. Niyo makuru tubafitiye, akaba ari nayo tugiye kubagezaho none ahangaha muri iyi nkuru, kugira ngo mwongere mugarure icyizere. Rwose Miss Rwanda iracyakomeje, ahubwo uburyo igiye kuzajya itegurwamo nibwo buryo tugiye kubavira imuzi muri iyi nkuru. Bahaye ikaze rero kugira ngo mukurikirane inkuru yose, ariko nyine wibuke ukande subscribe, banze ukore subscribe, ukore like, share ndetse uduhe na comment hasi aho ngaho, kugira ngo ujye uwa mbere mu gukurikirana inkuru tubagezaho, inkuru Impano Yawe TV ibategurira. Kuri mikoro rero ngende Soteri Munyempundu w'Impano Yawe TV. Reka tuze tubagezeho inkuru yose uko yakabaye. Mu nkuru yacu irambuye rero nkuko twari tubibabwiye, Rwanda Inspiration Backup isanzwe itegura irushanwa rya Miss Rwanda yarahagaritswe kuri iyi mirimo. Irushanwa risubizwa muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco binyuze mu nteko y'umuco. Aya makuru agiye hanze akurikira ibaruwa iyi minisiteri yasohoye ivuga ko irushanwa rya Miss Rwanda ryahagaritswe mu gihe iperereza ku byaha abariteguraga bakurikiranweho ritararangira. Nubwo ibaruwa yagiye hanze, ntabwo yari isobanuye neza icyahagaritswe. Gusa amakuru yaje kumenyekana ko Rwanda Inspiration Backup yari isanzwe itegura irushanwa rya Miss Rwanda yahagaritswe. Guhagarika Rwanda Inspiration Backup kuri iyi mirimo byatumye irushanwa risubira mu biganza bya Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco. Amakuru haravuga ko nyuma yo gusubirana iri rushanwa, inteko y'umuco ifite inshingano zo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imishinga y'abafite amakamba ndetse n'ibikorwa byose bya Miss Rwanda mu gihe cy'umwaka. Hari kuganirwa kandi uburyo inteko y'umuco yatangira gutegura ibiganiro n'abafatanyabikorwa bose ba Miss Rwanda, ku buryo nta mukobwa ufite icyo yemerewe azabura bitewe n'uko abateguraga iri rushanwa batakifitiye ububasha. Hari kwigwa kandi ku itegurwa rya Miss Rwanda 2023. Iyi Rwanda Inspiration Backup yatangiye gutegura irushanwa rya Miss Rwanda kuva mu mwaka w'ibihumbi 2024. Mbere yaho mu mwaka w'ibihumbi 2012 ryari ryarateguwe n'itorero Mashirika ribiherewe uburenganzira na Minisiteri yari ifite umuco mu nshingano. Ni mu gihe mu mwaka wa 2009 ubwo irushanwa rya Miss Rwanda ryatangiraga, ryari ryarateguwe na Minisiteri y'Urubyiruko, Umuco na Siporo. Ngayo nguko rero abari bafite impungenge kuri Miss Rwanda. Miss Rwanda iracyakomeje, gusa Rwanda Inspiration Backup yo ntizongera gutegura iri rushanwa nk'uko yari isanzwe iritegura. Tubashimire rero kuba mwakurikiranye ikiganiro cyacu cyabasobanuraga uko Miss Rwanda ihagaze, uko igiye gutegurwa. Twongeye tubitse gukora subscribe, like, share ndetse na comment
ni ikiganiro kandi mwari mwateguye kandi mugejejweho nanjye Soteri Munyemundu w'Impano Yawe TV. Ibiganiro by'Impano Yawe nakagaruka, turakunda cyane, mukomeze mugire ibihe byiza. Ciao.